Sarongo uyu nguyu rero tukaba kuba muzi mwarumvishe ko Sarongo ari Yes, bakunzi b'Agato Media TV, ubu rero tukaba twongeye kugaruka nk'ibisanzwe. Murabizi ko ni ibiganiro tuba twibereyemo kandi ni amakuru atandukanye aba akubiye muri ibi biganiro. Ngira ngo rero tuba tugomba gufungura imitwe, tugafungura ubwonko bwacu kugira ngo tugende tumenya ibibera hirya no hino muri iyi si yacu. Ngira ngo rero murabizi ko amakuru tugenda tubazanira ni ay'abantu tuba twagiye twumvaho byinshi n'ibindi biba byabaye. Rero ngira ngo uyu munsi tukaba tubazaniye inkuru y'umugabo mwaba mwarigeze kumenya cyangwa se n'abataramumenye, akaba yitwa Sarongo. Sarongo rero mwagiye mumenya ku bintu byinshi bigiye bitandukanye. Sarongo uyu nguyu rero tukaba kuba muzi mwarumvishe ko Sarongo ari umupfumu cyangwa se umuvuzi gakondo nk'uko bigenda bivugwa mu buryo bwa gihanga rero, ariko abandi bakaba bamuzi ku izina ry'ubupfumu. Rero uyu Sarongo kugeza ubu ngubu ndagira ngo mbabwire ko Sarongo ari mu maboko y'ubutabera. Sarongo rero uyu nguyu biravugwa yuko icyamujyanye mu butabera, inkuru ni nyinshi cyane ko batubwiye ko aregwaho ibyaha bigera kuri bitanu. Kuri ibi byaha bitanu rero nkaba nabashije kumenyamo icyaha gikomeye cyo kwihesha ikintu cy'undi ku bijyanye n'ubuhezandonke ku mitungo ya rubanda. Rero Sarongo ubu ngubu akaba ari mu maboko y'ubutabera, ndetse aho ari kumwe n'abunganizi be mu mategeko, afite abunganizi bagera kuri batanu. Rero bagenda bamwunganira ku byaha byose aregwa cyangwa se ashinjwa. Rero kuri iyi saha tukaba twagiye twumva ko hari n'abandi bantu ku ruhande b'abatangabuhamya. Numvishemo abadamu babiri, harimo abavuye ku Gisenyi baje kugira ngo bagire ibintu byinshi bagenda bavuga, ndetse bijyanye n'ubuhamya ku byo Sarongo yaba yaragiye akora, byagiye bigirira abantu akamaro cyangwa se byagiye bigaruza ibyabo igihe bari babibuze. Hari umudamu umwe rero w'umuhajyati, yari arimo kuvuga ko Sarongo yaje kuba yamufasha igihe yaburaga telefoni yari yohererejwe n'umuntu wo hanze mu Buraya. Iyo telefoni rero aza guhamagara nomero za Sarongo. Rero avuga yuko akimara kumuhamagara yamubwiye ko aza akamureba bakavugana ku by'iyo telefone, hanyuma akamubwira uburyo ishobora kuba yagaruka. Rero ni ukuvuga ngo amaze kumugeraho, rero yamweretse ikibazo uko giteye. Amaze kukimwereka, Sarongo nibwo yakoraga akantu nyine amugaruriza telefoni, agasanga ngo yaribwe n'akana. Uyu mudamu avuga ko yari atuye i Nyamirambo, ariko akaba yari yagiye mu Bugesera aho ari kureba Sarongo kugira ngo amukemurire icyo kibazo cya telefone. Rero ngo akana kaje kuva i Kigali kajya Nyamata n'amaguru, karongera karagaruka. Rero ngo byabaye ngombwa yuko aka kana kamushyikiriza iyo telefoni binyuze mu buryo bwa Sarongo. Rero uyu ndetse oya, nkiri ahangaha, uyu mugore avuga yuko uyu mugabo Sarongo yaba yaramukirije n'umugabo yasaze. Si ibya telefoni gusa, ahubwo ngo yamukirije n'umugabo yafashwe n'ibisazi. Avuga yuko uyu mugabo yari umushoferi, kandi uyu mugabo ngo yatwaraga imodoka afite ibyo bisazi, ariko ntiyakora impanuka, ntiyagira n'ikindi kintu aba. Ibyo byose ngo yari yabihawemo icyizere na Sarongo. Undi nawe aravuga yuko Sarongo yaje kuba yamukiriza umwana. Uyu mwana ngo yari yararwaye bikomeye ku buryo no kujya mu mashuri byari byaranze, ariko. Ngo yaramuvuye kugeza igihe uyu mwana akize, kugeza igihe mbese aravuga ko ubu ngubu yashoboraga kuba yiga mu wa kabiri sogonderi, ariko ubu akaba akiri mu mashuri ya primaire. Ariko aravuga ati ntacyo, yaramuvuye arakira, none ubu ariga, nashaka azagira imyaka 30 yiga, icyapfa ngo ni uko yasubiranye ubuzima. Rero abangaba ni abatangabuhamya bari inyuma ya Sarongo, bashobora kuba bagenda bavuga mbese ibyo Sarongo yagiye akora bitandukanye n'ibyo bamushinja. Ariko mu butabera ho baravuga ko Sarongo yihesheje ikintu cy'undi ku bw'impezandonke zituruka mu kazi ke akora ka buri gihe. Bivuze ko rero ibingibi bisobanuye ngo yatwaye imitungo y'abantu ndetse itari iye. Bivuga ngo ni umuntu utungwa n'inyungu ziturutse ku bandi bantu. Rero ubu ngubu akaba ari icyaha kimwe mu byaha bitanu ashinjwa. Tuzagenda dukurikirana tumenya ngo ibi byaha ni ibihe, rero tukabimenya nabyo tukabibasobanurira ibyo ari byo. Rero mu bantu bazi Sarongo, namwe muramuzi uko akora. Ngira ngo ni umuvuzi gakondo ariko ukora ibintu bijyanye n'ibintu bakunda kumuvugaho by'abapfumu, cyangwa se umuntu bavuga ko ashobora kuba akoresha amahembe cyangwa ibitega, ibintu nk'ibyo. Rero bivuze ngo icyo twababwira ni uko Sarongo ari mu butabera, ategereje kujyanwa noneho mu mizi y'urubanza, kugira ngo tumenye ngo Sarongo ararenganuwe cyangwa se Sarongo ibyaha byose ashinjwa biramuhamye. Rero ngira ngo bakunzi b'Agato Media TV, aya aba ari amakuru agiye atandukanye tugenda dutara hirya no hino kugira ngo tubashe kuyabagezaho, namwe mumenye ibirimo kubera muri iyi si yacu, uko biba bimeze. Ngira ngo rero iyi nkuru nayo twagira ngo tuyibashyikirize. Mu gihe mugikurikirana ibingibi tubabwiye, turagenda dushakisha n'izindi nkuru zose uko zagiye zigenda. Gusa icyo mwamenya gikomeye ni uko Sarongo ubu ari mu maboko y'ubutabera, aho ategereje kuburanishwa ku byaha by'ifungwa n'ifungurwa. Rero dutegereze turebe ibizava mu butabera. Ngira ngo ariko nanone sinagenda ntababwiye ko hari abantu benshi bagiye bareba kuri izi nkuru, bagenda babaza aba batangabuhamya cyangwa se aba bari inyuma ya Sarongo, tuvuge nk'abashinzwe kumuburanira mu mategeko. Abo rero nabo bagiye babazwa ku byaha Sarongo arimo kuregwa, ariko basa nk'aho babigize ibanga, kuko bavuze bati ibi ni ibiri mu maboko y'ubutabera, reka dukurikirane tumenye ibizava mu butabera, icyo bizaba bivuga kuri ibi byaha by'ifungwa n'ifungurwa. Rero reka dutegereze n'ubundi turebe, cyane ko icyo tugomba kumenya ubu ngubu ni uko ubwo ari mu maboko y'ubutabera, niho tugomba gutegereza igisubizo ku bibazo byose turimo kwibaza kuri Sarongo. Rero ngira ngo bakunzi ba Gato Media TV, ngira ngo n'ubundi nkuru reka tuyihagarikire ahangaha, ariko mbasaba ngo mukore subscribe, mukore share, mukore comment, mukore kuri kariya kazogera, ndetse mukore like. Ngira ngo ibingibi ni ibintu tubasaba kugira ngo bakunzi bacu, abari inyuma y'ibyo dukora, mujyane natwe muri byose, kugira ngo dukunde duteze ibiganiro byacu imbere, tugumye twiganirire. Ngira ngo rero nakagaruka, cawu cawu.